Se wowe wamenye amakuru ko amashuri yatangiye? Uri se, njye ni animateur cyangwa ndi directeur w'ikigo? Ndimo ndakubwira ese ibyana twabonaga bihita. Ah, wowe wagakwiye kuza uganisha ku ntego ibyana. Ibyo byo kumbwira ngo amashuri yatangiye, ibyo birangiye. Nyine urumva byagiye ku ishuri, urumva ko Umuntu agiye kuzaza. Noneho njye bazagaruka ndi maître wabyo. Maître wabyo bazagaruka, ntatuye kuza tujya kubatangira, si igisazira. Ako kantu ari sawa. Saa 11 tuba turi ku bigo hose. Kuko nanjye ndakemera. Ubuse uriya si umukobwa niwe. None? Nyine yagere ujya wimwemera hose ngo n'umuntu uzabikora, hagere, hagere, we hagere, uzaza umubwire ibyo ugiye n'umubwire by'umwana. Cya gikobwa uba ukibona sungurana ako urabizi nayitinye itarungurutse. Gerayo za muhungu wanjye, mujye. Ko si Mihigo, ushatse kumbwira ko igihe twavuganiye waba uzi ko umbwira ko unkunda koko? Ako sha, ntukansetse. Oya, ako nta n'ibirenze tu, wabimbwira. Ngasawa nyine, uraza kumbwira, sawa? Si ahantu mwarahagaze. Ko se muhungu, bite byawe, bite byawe? Ni byiza. Igihe turutse Hariya. Hano byiza bavuga ko ari ikigo gifasha abasazi. Ntabwo ndi umusazi, ntabwo ndi umusazi. Uje gukora iki hano se nyine? Nje gukora iki? Yajyanje gukora iki kansi? Ambajije ngo nje gukora iki? Ariko witwa Kabosi ukaba witwara nka za Karorisha, mbese ubuyobewe icyo wari ugiye kumara hariya? Gusa ndamubwira ngo iki? Nkubwira ko umukunda, si icyo wari ugiye kumara hariya. Eh, mukunda. Ukunda nyine. Byonyine? Byonyine. Birahita birangira. Ikindi se, ikindi agusaba? Arambwira mubwire ko ngukunda. Ninde se ubikubwiye? Uriya. Kose Mana yanjye, biturutse kuri wowe cyangwa biturutse kuri we? Sikambwira. Arakubwiye ngo uzumbwire ko nkunda? Eh. Yambwiye ko utakunda. Birakuze se, tugiye kubwira viyo wazanye umwana kubera iki bitakunda? Na n'ubu ntabwo byakunda umukobwa utabanje kumuha umwana. Umwana turasiza, sizo wari ufiteho ikibazo, umwana nizo wari ufiteho ikibazo. Iyo tuzizana umukobwa yakwemerera urukundo se? Kikanongera nsubireyo rimwe. Mbese ntabwo yakwemerera urukundo? Hapambwiwe ntabwo byakunda, ariko nyine hajemo inkwano wumva ko yakemera. Igenda nyine. Reka ngende rimwe mubwire byose. Ayo, ntuzane ubugoyi. Nyine n'inkwano nayizana. Ya inkwano? Eh. Nanjye ngo urankunda cyangwa? Ndagukunda cyane. Okay, niba unkunda kangusaba agafaveri. Eh, nta kibazo. Ndirimbira indirimbo eshanu. Njye buriya cyane ni n'umuhanzi. Nyine tangira uririmbe winyereke. Eh, kanze bikwereka. Ukunda izihe? Se wandirimbiye? Eh, ah, tega amatwi. Eh, mama munyana. Rekera, rekera, rekera! Ntabwo bufite. Karahanyuze kweri, buriya n'igihe turimo. Kariyo y'urukundo kandi bigusa. Eh, biransa ko ndi uwa kera, nshaje. Oya. Hanyuma? Mama munyana, inyana nawe uri inyana. Ariko Mana, shaka indi ndirimbo. Indi? Cyangwa birakunaniye muri ikindi kizami? Eh, nta kibazo. Ndashaka ururabo rwiza rwiza cyane, ariko genda uzane ururabo rwiza rutoshye kandi rw'iroza, sibyo? Ngagenda. Ano. Ugiye kuvuga byinshi, rurabo dore ngo urugendo rumwe. Ntaruzanye. Bafashe mbe niba tubaye. Ahubwo tugende ujye kumfasha kuzana inkwano. Kawedemu.